nubwo abantu babona ibyawe byararangije haleluya bakavanga ibyuriya byararangiye mu ijuru hari imana yakugambiriyeho abantu batarabaho reka abantu bavuga ibinyoma reka batangaza amakuru y'ibinyoma naje kuvuga muri feva yuko iby'abantu bamaze igihe babaziho ni ikinyoma naje kukubwira uno munsi ngo ukuri kujye kugaragara kuko Uwiteka Imana aje kugaragaza ukuri yagambiriye ku buzima bwawe uyu munsi amakuru abantu bafite ni ibinyoma ise wa Yosefu bamuhaye ikanzu isize amaraso y'ihene amara igihe kirekire arimo ararira arizwa n'ikinyoma ariko Imana umugambi wayo ntabwo wari wahagaze kuri Yosefu natwe turaguhamagaye imbaraga zawe zururuke ineza yawe yururuke gukora kwawe kururuke ubutware bwawe bwururuke imbaraga zawe zururuke icyo wagambiriye ke gikoreke muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu tuzamura amaboko tuvuge ngo haleluya zamura amaboko aheke zamura amaboko yawe aheke zamura amaboko yawe aheke zamura amaboko yawe aheke nimba tutaguruhije zamura amaboko yawe aheke aheke uyazamure wumve ko ahetse hari igitangaza cokoreka uyu mugoroba hari igitangaza cokoreka uyu mugoroba hari igitangaza cokoreka uyu mugoroba usicoke yazamura birakora iyo wabyumviye birakora iyo wabyemeye birakora iyo wabyumviye birakora iyo wabyemeye birakora iyo wabyumviye iyo ngwara yokira ico gisuzuguriro cohunga iyo mibabaro yo kuvaho iyo karande yo kuvaho umugisha w'Imana wo komaho ineza y'Imana yo komaho haleluya kongera tuzamura amaboko asifiwe Jehova asifiwe Bwana wa majeshi zamura amaboko mana turagushima kubashije kutwumva kandi ubasha kubikora data kari gutubwiriza mana duhe abantu bamaze igihe kirekire bazi ubuzima bwawe ariko ubwo buzima abantu bafite ni ikinyoma naje kukubwira uno munsi ngo ukuri kujye kugaragara kuko Uwiteka Imana aje kugaragaza ukuri yagambiriye ku buzima bwawe uyu munsi amakuru abantu bafite ni ibinyoma ise wa Yosefu bamuhaye ikanzu isize amaraso y'ihene amara igihe kirekire arimo ararira arizwa n'ikinyoma ariko Imana umugambi wayo ntabwo wari wahagaze kuri Yosefu kabone nubwo abantu babona ibyawe byararangije haleluya bakavanga ibyuriya byararangiye mu ijuru hari Imana yakugambiriyeho abantu batarabaho reka abantu bavuga ibinyoma reka batangaza amakuru y'ibinyoma naje kuvuga muri feva yuko iby'abantu bamaze igihe babaziho ni ikinyoma ni ikinyoma ariko igihe kiraje kandi igihe kirasohoye ubwo ukuri k'Uwiteka yagambiriye kuri wowe kugiye kujya ahagaragara erega reka nkubwire icyo uzira urazira isezerano wa munyamasezerano we ntutekeze ko bizakorohera ntabwo nifuza kubona umukristo wavuzweho n'Imana abifata nk'ibintu biraho igituma uhigwa igituma urwangwa igituma urusha umutima uri umunyamasezerano ntabwo bishobora gupfa kukorohera abantu batubwira amakuru ya Joseph ari muri ayoboye Egypt ariko ntabwo batubwira za gereza yagiyemo isezerano riravuna Imana ishimwe cyane isezerano rigucisha ahantu utigeze utekereza ko waca ariko muri byose aho ngaho turi gucishwa n'isezerano ntabwo araho tuzagwa naho tuzabyuka tugatangaza inkuru nziza Imana ishimwe cyane reka nkubwire mu nyamasezerano icyo ubona kiri kukuriza nta kindi ni isezerano ariko ureka ikinyoma abantu bamaze igihe bahase ukuri kugiye kugiherekeza reka nkubwire ise wa Yosefu yamaze ngo igihe kirekire arimo aramuririra Imana ishimwe cyane ngo ese turi kumwe batijwe namwe nimufashe
bana babatijwe amaraso akiri matoya arundi ni yabashyushye mumbabarire nimwubika imitwe wenda bari amasezerano yabaremereye ariko reka nivuganire namwe muje uyu munsi Imana ishimwe cyane haleluya uziko hagira ngo hani mvura yahaguye nta kiriyo kiraha umushumba ntiyarize kuko ababaye yarishijwe n'umurimo ndabona rero namwe amashosi mwayahengetse kandi naje kubahanura mushumba reka nkubwire n'ukuri mpagaze ku gatuti k'Imana ndi guhanura yuko amakuru abantu bamaze iminsi bafite kuri mwebwe mwateranye erega reka mbabwire nimubone ngo turi bakeya nabwo iby'Imana biribwa n'igihiriri cy'abantu Imana ishaka gukora ahantu irabanza ikabajyana ku kagezi Manship ubu turi kukagezi mushumba abantu bari kwemera kugendana nawe uri muri ubu buryo ubari kukagezi ariko mwijuru hari Imana igiye kurema ibintu by'imbaraga muri favor ministry haleluya oh haleluya hari impamvu iri jambo ntarijyanye muri Goshen nkaba ndizanye muri favor nukubera yuko mushumba abantu bari kukagezi Imana irashaka kureba ntabwo ikirisha ingabo nyinshi iri gukirisha abantu bake ibi byo kurya by'abana Yesu yavuze ngo ntago yabihimbwa hari ibintu bikomeye Imana ije gukorera abana b'Imana bo muri favor duhagaze ku gatuti ka favor turi guhanurira muri favor ministry reka nkubwire mushumba ntureba igihe kizaza ubwo uru rusengero ruzakubana ruto wa William bikubwira ngo protocol igabinjiza rekana nabyo igihe kiraje aho uzasezerera n'urusengero ngo sigaye mburaho nicaza nyuma yakagezi oya ntago ndi kuguha morale oya amagambo y'Imana nta morale ni ibintu bisohora tukabibonesha amaso n'ukuri kw'Imana Imana yo mwijuru impamagara gukora umurimo twari abantu babiri kugicaniro yari giye na mama umbya ikavuga ngo nzabagura n'ukuri kw'Imana nta n'indoto nta n'inzozi nigeze ngira tuzaguka ariko ivuga irasezeranye iyivuze gusa ikavuga ijambo ahantu ayi ariko mara dore ukuntu muri kureba disi ariko icyampa mukabyize kubera mushuba kimwe n'iki mutasezera gusa kurakite eshatu kuko ntabwo uzajya ubona wicaza abantu kubiriya ibi nkubwira ni ko kuri ibi nkubwira ni ko kuri n'ikimenyimenye kuki utatangire se mu gasengero gatoya guti turi batatu reka mbe nishacyano amake nicaza aba oye uku nukwaguka hazajya habaho kirite byiri nizitabe byiri bwo muzajya mugira urundi rusengero runini rutaru kuko imaniza yo abantu irabafite irimira komeza ubutumwa ahantu ibukomeza abantu ari bakeye iyo bumaze gukomera bujya hirya no hino abantu bakaza Yesu yatangiranye n'abantu umwe babiri yaje nabwira umuntu ngo nkurikira undi ngo nkurikira ariko igitondo kimwe ngo yicazaga abantu 600 ngo abagore n'abana batari 500 ngo abagore n'abana batababaze ahantu Yesu ari harangwa n'igihiriri cy'abantu kuba Yesu ari hano igihiriri kigomba kuhaba icyo arimo arakora arimo arabanza gukomeza ubutumwa bw'ahangaha ubutumwa bwiwe hano hantu bugomba gukomezwa bwamara gukomezwa buzazana abantu ahubwo nimuhaguruke mukore hakiri kare ko imirimo bazayirwanira turashimira Imana kubwo abaririmbyi bari kuza gukora aha ngaha mwagize iyerekwa namwe bacuranzi mwagize iyerekwa mu minsi iri imbere uri yamaze ajya babaza ngo konte zanyu nizeye dushyireho umushahara apana ibintu by'icumi mu ntoki ni konte n'umushahara murabyemera bigisha baririmbyi oya muvuge ngo amen ntabwo ndi kubumva abacuranzi ko ntabumva ni konte ayi ubwo kandi muzingo twaje hano nago turi mu gitamaduni nta bintu by'igitamaduni cyangwa igitoro kirahanga turi kuvuga iby'imbaraga by'isumba byose mari shimwe cyane n'ukuri umushumba azajya abwira ngo mutange nimero za konti kandi si umushumba zabo zabafite ababishinzwe mu byuke mu gitoro mvuge ngo turahembwa buriya bintu byo guha abantu umuntu uzajya uhemba abantu ku makonti mari shimwe cyane kubera ko ubuzima abantu bamaze iminsi batubonaho ni ibinyoma iyo urimo guca mu buzima bw'isezerano ibinyoma bigomba kukubaho uriya ni ndaya utariyo uriya ni umurozi utariyo kubera ibinyoma bazakuvuga ibyo bashaka ariko ibyo byose ni isezerano none se niba atakwita ibyo uragira ngo bakwita iki nugera hakurya wamaze kwicazwa ku ntebe uzavuga iki
nimureke batwite ibinyoma babyuke mu gitondo bakwita icyo bashaka ariko icyo uzabacyo ntawe kigomba kucya Imana ishimwe cyane Joseph bamujugunye mu cyobo icyobo nticyamumira abagenzi baraza bene wa baramugurisha ngubwo bamwikuyeho kumbe kumugurisha barimo baramujugunya mu isezerano hari igihe abantu baguhahana bakagira ngo baguteye umugongo kumbe guhindukira kwabo biri gutera Imana kongera kuguhindukirira reka nkubwire witerwa ubwoba n'abahindukiye ngo barebe inyuma kubera wowe mwijuru batumye Imana iguhindukirira ni igihe cy'Imana ije gukora ibikomeye ku buzima bw'abantu nacyo bitubwiye kuba abantu baradushize hoya abimpura mu mara Imana yarabatwaye ubu dukeneye abantu be mu maro babe bamwe cyangwa babiri ariko dukeneye abantu bo mu maro kuba baragutaye byatumye Imana ikwitaho ufite ikihe kibazo amarira nayiki kubwo wa wundi wayizeraga yagiye Imana yaje ubwayo kugira ngo ikurengere Imana ishimwe cyane Bwana Yesu asifiwe Yosef ngo baramugurishije ngo barabango reka tumwikureho ngo amaraso ye ngo ntazatuje ubwo ye ngo baramuhime ngo baramugurishije ngo kigene kibikiragano ngo kigene bagitwari yo tutazi ngo kizarinde gipfa nabi nta munyamasezerano upfa ariko urakoze kuvuga amen wowe ubivuze bikubera uko abundi muri feva biratwara iki ngo muvuge amen ubwo rero ngo mufashijwe kivip aya nta busirimu mu nzu y'Imana tugomba kwitamurura kuko nayo iba yatwitamurura nta muhogo wo kuvuga amen ufite ndaje nge nibwirizana n'ikiriza nyuru umugisha wanjye ni ukuri kw'Imana ni ukuri kose umugisha wanjye mu cyuri urareka mbabwire muri Gosheni tuvuga amen ni ukuri kw'Imana ariko amen akwivuga ngo bibe bityo washimangiye ariko rata ntago mbahatiriza ushobora kuvuga uri kuvuga amen nayo mu mutima ariko nari mvuze ngo umunyamasezerano wavuzweho n'Imana ntabwo apfa ahubwo aho bita ko bamujugunya baba barimo baramusukumira mu mugambi w'Imana Joseph bene wabo bamaze kumugurisha ubwo ngo bamwikuyeho batamaraso yiwe tutanduza intoki zacu tukazabazwa byinshi arangije kumbe aba bamuhereje barimo baramusukumira aho Imana yavuze Imana ishimwe cyane reka ubwire shuti yayo aho ngaho uri kugaragurirwa niho amaboko y'Imana aje kugukura aho ngaho bari kugutereregana aho ngaho uri kubabarizwa niho amaboko y'Imana maremare kandi magari aje kugusanga izina ry'Uwiteka Imana rigahabwa icyubahiro ni ukuri kwiyera uyu mugore aba umuntu wariraga nahore muri nahumu aravango dore ibirenge byuzanye uhuru nziza haleluya n'ukuri kwiyera abantu mwateranye uyu munsi hari amakuru meza buri wese agiye kumvisha amatwi Imana ishimwe cyane kandi reka mbabwire mubare ku ntoki zanyu na minsi hari ugukora kw'Imana ku bana b'Imana ni izina ry'Imana reka mbabwire niba hari ikintu nasengeye uno munsi nayo mpamvu Satani yandwanyije ariko iri joro nagize iyerekwa umushumba wanyu buri aririye hano imbere mi Tanzania ko aragize mushumba aragize iyerekwa ryane mbona ufite ibido y'amazi nini cyane niyo mpamvu nakubwiye ngo wirira kandi nushaka urirarizwa n'umuhamagara nabonye nijoro ndyame mbona ibi ufite ibido nini cyane uhagaze ara ku muryango uri wese winjiye umuha ku maso yo kunywa menya yuko menya amakuru ubundi reka mbwe ntabwo dupfa kuza rega hari igihe yanzaje kwisengera kubera William ariko iyo byabaye ngombwa ko mpabwa agatsi ntabwo mpfa kuza nasenze Imana ndayibaza ngo do mfite icyumweru hari ahantu nicyo ushaka hari aha urashaka iki kimenyesha iri joro ubwo nabona uri guha abantu amazi namenye ko feva mugiye guhembura umwuma wose mwarimu ufite yaba uwo mu mufuka yaba uwo mu mwuka yaba uwo mu magara yaba uwo mu bugingo hari ijuru rize kubamara umwuma nitaye ahantu hose mwarimu ufite nubwo yaba ari uwo ku mutima ijuru rije kubamara umwuma kandi mushumba ntabwo watanga amazi nawe utayafite bivuga ngo ibido ryari muri wowe ugomba kududubiza muri aba bantu reka mbabwire ijuru ryabatekerejeho ijuru ryabatekerejeho ijuru ryabibutse bana b'Imana ese kuki wicaye hasi nuko Imana ashaka ko wumva ibi hari abambanjirije kubwiriza bakuganirije nanjye ibyo nkuzaniye nuko mu ijuru hari Imana ije guhembura abana b'Imana Imana ishimwe cyane reka nkubwize ukuri ise wa Yosefu
bashatse ikinyoma cyo kugira ngo yihebe. Hari ibintu birimo birakubaho bishaka ko wiheba, ariko wakwiheba utakwiheba ntibiri buze kubuza Imana gusohoza umugambi wayo ku buzima bwawe. Ntabwo kurira ni ngombwa, umuntu yacitse intege ararira, ariko amarira yiguherana. Hari Imana mu ijuru iri inyuma y'ijambo yakuvuzeho, hari Imana mu ijuru ikurikiranye umugambi wayo ku buzima bw'umwana w'Imana uwo ari we subitse amasezerano. Imana ishimwe cyane. Papa wa Yosefu baravuze bati ni iki twakora kugira ngo akure ya maso atazigera agira ashakisha n'abantu ngo bajya kumushaka. Bavuga ati papa turamuzi urukunda mukunda, nitudashaka uburyo mwibagirwa azohereza n'abandi bantu batari twe kumushaka. Ibinyoma birahinga, ariko reka nkubwire no mu gutegereza isezerano menye ko ibinyoma bitabura. Urimo urarira ngo barakubeshye, wakwicecekeye uko barushaho kukubeshyera barimo aragusukumira mu isezerano. Shuti yanjye ntabwo Imana izakureka idakoze icyo yasezeranye ku buzima bwawe. Ntabwo bibaho. Iyo tuvuga, iyo tubwiriza, iyo tubwira abantu irihagije. Ije gutabara ntabwo isaba ubufasha. Oya, nta nkunga isaba, nta nubwo ibanza kubaza runaka ngo runa ntabare runaka. Oya, iyo yabonye ko igihe cyawe cyageze ku muntu iraza itabajije. Wowe icyo ngusaba, hagarara mu murongo mwiza wo kubaha Imana, kuko Joseph nubwo yageragejwe bikomeye yari afite kubaha Imana gukomeye cyane. Ibigeragezo yahuye nabyo ni byinshi. Erega twishaka kwibesha mu isi idafite ibigeragezo kandi bihari. Oya, oya. Na Yesu yabwiye se wo mu ijuru ngo nago mbasabye kubakura mu isi, ngusabye kuyibarindira. Imana ishimwe. Nago duteze kuzakurwa mu isi irimo ibigeragezo, ahubwo muri twe harimo imbaraga zitsinda ibigeragezo. Imana ishimwe cyane. Hanyuma izo mbaraga zikurimo z'Imana zikoreshe, hamagara umwuka wera agushoboze kuba zakora, urangwe no kubaha Imana. Imana ishimwe cyane. Uyu mugabo Josefu yahuye n'ikigeragezo ngira ngo mwese narwo murahura nacyo. Tekereza kugira ngo umugore w'umwami, umwamikazi, umugore w'umushefu agukunde, ashobora kuguha byose, amaso y'irari rya muntu, ntabwo wahikura utarasenze Imana, ntabwo wahikura mwuka wera atari muri wowe. Mwuka w'Imana yari ari muri Yosefu, nicyo cyamuteye kubona ibyiza bibona nk'ibibambye. Abakristo dukwiye gucomora imitima yacu aho twayicometse, tukayicomeka ku Mana niza tubashisha kugira kubaha Imana mu mitima yacu kugira ngo tugezwe mu masezerano. Josefu yaza kuzana ibintu by'amanyanga akiha kuvuga ngo Mana ngo nawe urabibona ngo ni imzanga rye tujye twidefana, ni imzanga ubisabye andusha ubushobozi, ni imzanga aranyicisha. Josefu yarengeje amaso uri kumubwira areba mu ijuru aravuga ngo amaboko y'Uwiteka nubwo ufiteho ububasha, nubwo ufite kuba wanyicisha, nubwo ufite kuba wamvugaho ikintu cyose kikambaho, ariko hari amaboko akurusha uburemere azandengera. Erega Josefu yarabizi ko ubwa byanze agiye guhura n'akaga, ariko aravuga ngo ntacyo, hari uzankiza akaga. Ariko iyo yiteranya n'Imana ntawe ari kumukiza akaga. Kubaha Imana, Bibiliya iravuga ngo kubaha Imana ngo kugira ngo turamire mu isi. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Umukozi w'Imana yatwigishije neza mu kanya gato naje ndamwumva, ni ukuri bana b'Imana nta kinyoma kirimo. Kugira ngo ugezwe ku isezerano ugira uko witwara. Ntabwo umunyamasezerano agenda uko ashaka. Iyo agusezeranyije, iyo witaso ikeneye kusa nawe. Bibiliya ivuga ngo tugire umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Haleluya. Uwo mutima rero kuwugira nubwo abidusaba ntabwo ari ikintu cyoroshye, ntabwo ari ikintu twatoragura, kuko nta cy'Imana na kimwe umuntu ajya ageraho byoroshye. Imana ishimwe. Nayo ubwayo, nayo ubwayo kugira ngo ituronke ntabwo byayoroheye, ngo yabonye ko kugumana n'Imana gasa nayo ngo atari ikintu cyo kugundirwa. Amen. Yitandukanya n'ubumana aho yari iri mu butatu bwayo. Yesu ashimwe cyane. Abamarayika bayiramya bayisingiza, iravuze ngo ikisi, iravanga ikisi ikintu nagumya kugundira, reka niyambure ubumana nambara umubiri yemera kuza kubyarwa n'umugore, aza mu mubiri kugira ngo ububabare bw'umubiri abwumveho. Iyo dutegeka kubaha Imana azi neza yuko tubishoboye, kuko nawe ari mu mubiri yaranzwe n'ubumana bituma yubaha Imana. Haleluya. Hari igihe rero bakumvisha ngo ntabwo ubishoboye, ntabwo twabishobora, urabona ngo ntabwo twabishobora. Bibiliya iravuga ngo n'umunyantege nke yatureka ari umunyembaraga.
turi bande ko kwirwa tuvaho nago tubishowe kandi igice cy'ubumana kiturimo waruzi neza ko igice cy'ubumana kiri muri wowe nizo zambaraga zayo ngo ziri ziturimo zidukoreramo hari igice cy'ubumana yadushyizemo icyo gice cy'ubumana kigushoboza kubaha imana iyo wabyemeye imana ishimwe cyane haleluya haleluya nimbuzi kuri umunyamasezerano ukabuzi neza kubitsa amasezerano gira uko witwara tuve mu bintu by'ibirakara kabateratera ubu hari ubutumwa bwiza busigaye buvugwa gake hari ubutumwa bubwira abantu ibyo kurya bubwira abantu amazu ariko reka mbanze mbabwire ko nshimye ubwo butumwa niba ari ubutumwa bwa Kristo koko reka babwire ukuntu buri butumwa narababwiye ngo buri butumwa namashara yaka karangira kandi abana b'Imana babuteza amatwi ni benshi ariko reka nkubwire niba uri umukristo ushake kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ubukiza ubugingo ko nibwo bwazanye Imana Yesu ashimwe cyane kuko ubugingo bwawe niba uba buzima n'iki Imana yagusezeranyije izabona aho gitura Imana ishimwe cyane yewe baguhaye inzu sinzi ngo ariko reka mbabwire ubu nti hari abubatse amazi Imana itaranavuganye nabo inzu se ko ari amafaranga aza hanyuma ukubaka inzu se ko ari ibitekerezo Imana iguha hanyuma mu gitondo ikaguha ubushobozi ibyo nibikwiye kugutwara umwanya ukwiye kurazwa inshinga n'icyazanye Kristo ku isi amen haleluya haleluya reka nkwereke ukuntu buri butumwa ari ubutumwa bupfuye kandi butwaye benshi none se ko badukangishije amazu bakadukangisha amamodoka hanyuma umunsi twageze muri Amerika bazatubwira ubuhe butumwa ko mbona visa zitwa baguhaye visa umuntu akaguruka ariko visa n'abatinganyi bafite amavisa ni nabo bafite amazu meza rero reka mbabwire abana b'Imana naga ibyifuzo byacu bikwiye kuba ibyo dukwiye gusiganirwa gusingira icyo Kristo yatugize gute haleluya mu mbaraga nyinshi yadushyizemo duharanire gusiganirwa gusingira icyo Kristo yaduhamagari Imana ishimwe cyane kuko icyo ngicyo nicyo nawe cyatumye atanga igiciro yiyambura ubumana bitumaza mwisi kugira ngo aturonke tureke gutwarwa n'ibintu by'imiyaga reka mbaze nkubwire yego nibyo barakwigije mbonye ubona visa nibyo urayibonye urage hanyuma ya visa gukizwa birarangiye ukeneye umwuka wera uzakubeshaho no muri Canada ukeneye umwuka wera uzakubeshaho no muri Amerika ukeneye umwuka wera wo gushoboza gukomeza kubaha Imana Imana ishimwe cyane ubwo niko butumwa bwiza yo sinzi ngubonye umugabo mukobwa wese buri kigore gifite ikigabo cyane fiti cyake ibyo barabigukangishije biriko bakubwira ngo urumva ngo mituro ngo nakubwiye kuzabana umugabo kabishwe banayabatsa niwe umuguhasa wa mwana w'umukobwa we bigukerereza bakubwira umugabo uramufite ibintu by'ubuhanuzi baba beshesheje ngo Imana ngiguhaye umugabo ngo iguhaye umugore uri umusore ugomba kurongora yego nago dukererejwe n'ubutumwa buraho ngaho gusa dukererejwe nuko duhinduka Kristo akagaragara muri twe izina ry'Uwiteka rigahabwa icyubahiro amahanga yose akamenya umucunguzi kuko nicyo cyamuzanye bibiliya iravuga ngo mu byakozwe n'intumwa ngo icyakora igice cya mbere burango ngo icyakora muzahabwa imbaraga ngo umwuka wera nabamanukira ngo muzabagagaba bakumamya i Yerusalemu Yudaya ni Samari icyo ni kimana ishaka ko twuzura umwuka wera wo kutubashisha guhamya Imana dari kintu kiturajisha ingabarokore dukeneye umwuka wera uducomora gushaka ibyiza no kubikunda ukaducomeka gutekereza iby'iwacu mu ijuru erega harimo ubushobozi muri wowe waba mu isi ariko ukaba nk'utayibayemo ntabwo Imana yanze ko dushaka imibereho ni nayo iduhereza umugisha ariko ntabwo ishaka ko tutwarwa yaduhaye gutwara amen uzi ko Imana imaze kurema umuntu yayihaye ngo ni wowe uzategeka ibi bintu ni natwe twabyise amazina yaduhaye uburenganzira mushumba sibyo yaduhaye ubushobozi nitwe twise ibintu intebe tuzita intebe yaduhaye uburenganzira bwo gutwara none kubera inyigisho zicuramye bitumye irari ritwica ry'ibintu ibintu biratuyoboye mu Kristo witwarwa n'ibintu saba Imana umwuka wera ibintu bimwe ujye ubibona nk'ibibambye hanyuma ubone Kristo kandi niko dukwiriye kuba dukwiye kugira icyizere nk'abana b'Imana amen
karebo araguhamagara, natwe turaguhamagaye. Imbaraga zawe zururuke, ineza yawe yururuke, gukora kwawe kururuke, ubutware bwawe bwururuke, imbaraga zawe zururuke. Icyo wagambiriye ke gikoreke muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu. Tuzamura amaboko tuvuge ngo haleluya.